Urakaza neza mu rubanza. Yavundaga guseka cyane. Banyitaga bitwenge. Nizere ko ubizi ko ubu uhagaze mu rubanza rw'ijuru. Hindu umukanisha. Urubanza rero n'urutsinda urajya mu ijuru. Ndagaswira. Reko n'urutsindwa ndagukingurira hariya ujye mu muriro utazima. Wahave mure tutangire wikwata have mwa. Habesha. Yemuko wikwata. Uzikugiraga n'imikinora. Utangaye niko bimeze. Combien que tu vas payer? Hey. Uze ngo iki? D'argent. Ushatse kuvuga iki? Tu ne sais pas français? Mon Dieu Seigneur. Ariko urabona njye nkeneye gukina nawe? Rekeraho imikino. Vuga amazina yawe dutangire urubanza. Banyitaga mekanisiye nsabi. Urubanza ruratangiye. Hari igihe bavuze bati isi irarangiye. Bo! Bararimagira, baja barandika. No ku maradiyo bakabitangaza ngo isi irarangiye. Iyo si ingingo yakurengera. Mfasha no mwereke. Mfasha kanze ndakubiwere kanze nsobesha. Kanze nyara. Taje! Ahari menye waketse ko turi gukina nawe. Uru rubanza n'urutsindwa urajya kwa Satani. Ha! Hapasu we have this. Reka bura hari n'igihe umuntu umugisha gwe. None se ahubwo umugani we. Niba nari iwawe wakwendeza imyenda ukazijana iwawe bikarangira. Ubu nta soni ufite. Ego mana y'isi n'ijuru ngo mbiza. Ibyaha byose biri kuguhama. Nkurikije uko ndi kukubona, ntabwo ukwiriye kwinjira mu bwami bw'ijuru. N'amahoro ga nyagasani gababeho, urakoze ye madamu, sibyo? Uri umupfapfa cyane. Mu buzima bwawe, wigeze wifuza gukorera Imana. Ndagaswira. Muri aka kanya, urumva ari iki ukwiye gusaba Imana? Uri inyana y'imbwa, uri igihomora, reka nkubwire, uri bihehe, uri rubatabara. Mahuma gabanya amagambo ibyaha byose byaguhamye ikintu kimeze nk'ikibwije izo wese banemwe barazikoreye barazijana gaju ntunjambure hejuru nta wese ndiye nta wese njyanye koko kuba warasomye bibiliya ubwire ninde wambukije abisirayeli inyanja itukura nsabiwe ko twabanaga mbere ibyaha byose umaze gushinjwa biraguhamye kubera izo mpamvu indirimbo mperutse kwandika kandi ni nziza pe nikuririmbire wumve nyiririmbe urusengero rw'imana ninde usuze njyewe pasiteri agasuzuguro karanshize urusengero rw'imana ninde usuze njyewe pasiteri agasuzuguro karanshize Jesus is coming. Don't beat someone's child. There you go.